Indatirwa abahizi za Rugema Ndongozi. Urubaye mama iryavuzwe riratashye. Ahangaha muri uru rugo rwa Kambere muri Musée Nationale nta kindi kihatubesheje, ni ugutoza abantu amazina y'inka. Muri make twaharemeye inteko y'abisi. Ziri mu intubuti barayihamagaye Rutego wabizi iminaga n'inka ya Rumonyi. Urabona amaboko yanjye, urabona ukuntu ameze, intoki urabona ko zisa nkaho zegeranye, uragenda n'amaguru. Njye nabyirutse iwacu bahingisha, turi abana rero kugira ngo badusomye kuri izo ntango babaga bateruye mu buhinge, byagusabaga ko nawe ufite icyivugo ugomba kwivuga. Niyo mpamvu rero icyo gihe yewe utwo twivugo tw'abana nyine tw'iningwa, ariko ubu ndagerageza nkaramburaho gakeya. Ziri mu intubuki, ngo ziri mu intubuki ntubura amahembe, ishinguye uruhanga amahembe ikayarohera imbere, dore ibumbatiye ibicuba abakarani babumbatiye amakaramu mu ntoki. Rutabura ingoga, rutabura ingoga, indangamirwa y'umukondo muremure, igira amabere atunga abashumba ku ishyamba, abagore b'ibigabo basiganiye kugemura. Ngo bizigira by'imfizi nzira guteba mu mataba, rudatana mu ndagano n'indakumirwa mu ikotaniro, rudatera abakamyi n'abakamisha n'indangamyambi ya runaniza ababisha. Ngo igira imirambi irambagira irambura ingingo, ari nako ivuza urwuri, imikurirana iri inyuma, inyubahiro ni iy'umuryango. Urankunda ngo urankunda unkundira imanzi rwa mucyo, ni igitaramo cy'ubukombe, nyir'uruhanga ruzira guhanwa n'imbuga ngari, ya rukiriza rukiza amapfizi mwibuga, rugori rwe rigororokera ingenzi. Zirimwo mugeni, ngo zirimwo mugeni ushinjagira nk'abakobwa ba kera, ntabwo isa nk'inka zo kwikoni, zirusha intambwe mu rukenyerero. Dore bayihaye ibyera birimo ibyansi, bayiha ibyambarwa by'imiringa, amanywa aragangara rikagangama. Yakubye umwungeri wa murwuri, mukubira mu rwuri, ibonye ko imwirahiriye indatirwa abahinga. Ngo itumize abo ku ruhinga n'abo ku mutwe wa Nyarugenge, ngo nimuze murebe, ngo zamusaritseho amasimbi n'amakombe, indende yabuze aho yajorwa. Barayihamagaye rwose ku manywa y'inkungu, nyuma intwari zicira ahagaragara, rwa Nyamukeba wa Ruzimizambuga, imanzi y'inkingamubiri, muri za Rwabunga na Serukamo. Ni ubukombe bw'amuzi zikabana na Ruzimiza amakuza na Ruziburira mu ndaza, n'isati itarindwa n'ibihogo, n'inkuba inyura ku baganga hose, ni ibikwerere by'amakombe. Imana yazikundiye gera igiye kurema iterura neza, ibanza umuryango irema rubuza guhumeka na rubimbura na rubabaza, irema rw'umwaga isigaho imi ziteza urugamba, irema rw'urugogwe mu kugororoka ukabura aho ukema. Imana yanze kurema nijoro itinya ko zasa n'ibihogo, izanamize ku manywa y'ihangu, nanjye nzigezemo sinahinyura, nturuka mu mpeta z'inyaruguru, inganzo inoze ziyuriraho izindi nyambo nagiye mbona. Ntazigira isakira bigenda isuzugura amashashi, amusozi banyuza ku rugo nizo hirya mukarage n'amashyo y'Inyagamutsindo, Serubimbura yaraziteranyije irazirutse, ntawe ukivuga niboye, ngo ahiri yarariboye ntiyagoragora, yahanagura imihehe iranogaza, ibumbiye wizi ruguru yakebwa imanzi ziyubukwaho, yambariye ingeyo mu ngara izihiwe igitaho urubuga, zayitatse urubera rw'impeta, yirabiye mu mbuga z'imizi, yaje mu ngabo ari imbonerahamene, urugamba rw'inyama yatungutse itagira intare, n'abavugaga ko batunze inyamibwa yabahejeje kwizima, ngo yemwe nimwoye ntagukimaga, n'inkuba yahinduye inka z'inkiko, ibyirutse ari insakira bigenda. Yego murakagira Imana. Ndaje rero rukariza ku mubiri rwa nkubita rugina rugenzi rw'inkuba hindi mitwate nkati kuri ngabo nkitwaza kiganga mbaba nyamubagura abakenye icumurizi kwenderanya induru yavuze nkirikura mu bahesha imbonye ko ridasumbwa n'imisakurizo z'inyaruguru nkazigenda imbere burya mbimburira barasa n'ababateye ntibyabatera umujinya mwe batangira kwikotaniro bari baheze mu rukubo rukura musanganiza umurwano bene mutigita bamuhunga rw'imihana yabo ndayihinda ingerero nzihinga nta giciro warwambika ngo ishingiro ry'intwari n'imana bigaruka burya ndi ruririmbwa hakomeye aho ntajya nkora ni mu nkono. Murakoze mwokagira inyambo. Muraho neza mbanza rugamba we. Muraho rutikanga igicuku kiniye. Ndabona hano kambere rwose ibintu bimeze neza. Ese harya ndibaza abantu ntibari banaguherutse, harya hano mufite gahunda yihe? Ongere wibutse abakurikiye. Ye ahangaha muri urugo rwa kambere muri Musée Nationale nta kindi kihatubesheje ni ugutoza abantu amazina y'inka. Muri make twaharemeye inteko y'abisi, nicyo rero kiba kitubesheje ahangaha aho ikambere. Mumaze igihe kingana iki mwigisha rero? Ngira ngo tumaze iminsi, uku kwezi hari kwa bari nk'ukwa gatatu, yego ndumva ari amezi atatu tumaze. Se muri ayo mezi atatu mwaba mumaze kugira abanyeshuri bangahe? Abanyeshuri bo dufite abanyeshuri bane, nibo dufite kugeza uyu munsi. Cyane. None se ubona ari iki cyaba gituma hatari ubwitabire ngo n'abandi baze kwitoza amahamba n'amazina y'inka? Ubona ari iki cyaba kibitera kuba ubwitabire budahagije? Buriya Covid, iki cyorezo cyaje muri iyi myaka ibiri n'ubu tukirimo, Covid niyo mbona ko yaba yarabaye ikibazo. Ikindi icya kabiri, ubu ngubu abanyeshuri baracyari ku mashuri, buriya mu biruhuko abanyeshuri tuzaba tubafite, kandi nararikira n'abandi kuba baza ahangaha. Ni muhira, ni iwacu, ni ku gicumbi cy'umuco nyarwanda. Hanyuma kugeza uyu mwanya umuntu akeneye kwiga bisaba iki? Ongera wibutse abantu baba bafite gahunda yo kuba baza kwiga amahamba n'amazina y'inka hano mu nteko y'abisi, byaba bisaba iki kugira ngo umunyeshuri aze yige mumwigishe ku mazina y'inka? Icya mbere dusaba ni ubwitange, ni ukuba uwo munyeshuri abishaka kandi abikunze, nicyo cya mbere. Iyo ufite umwete rero uraza hano ukiga, nta kiguzi twaka, oya. Ni ukuvuga ngo umuco wacu cyane cyane twe tuba dushingiye ku mazina y'inka, twifuza ko atazimira, twifuza ko atateka. Niyo mpamvu rero ikibanze dusaba ni umwete w'umuntu kuba yaza akaba ahari agatangira akiga, nta kiguzi kirimo. Uravuze ngo ibyo amahamba n'amazina y'inka mwigisha ni kugira ngo bitazimira, ese wowe waba ubikomora hehe? Ni mu muryango. Muri uwo muryango nk'ibango ry'amahamba wavuze cyangwa se ibango ry'amazina y'inka wavuze, ryaba inkomoko yaryo y'umwimerere ari muri uwo muryango, cyangwa muri uwo muryango nabo bagiye babyiga bagenda babihererekanya kugeza nawe babiguhereje? Urumva ni ukubihererekanya, ariko harimo ay'umwimerere. Nk'inka ya Rugira ni umwimerere, ni inka ya sogokuru. Ni ukuvuga ngo rero uko umuryango ugenda ukura, igisekuru giha ikindi, nabo bagiye babihererekanya. Ni ukuvuga ngo bikomoka kure cyane, sibyo ko nasanze mu muryango babijyamo, babireba, babitunganya nk'uko bikwiye, amazina y'inka bayumva cyane. Urumva ko ni gakondo, ni imuhira. Nk'ubu mfite nk'izina ry'inka ryabayeho mu 1874. Iryo zina ryaremwe n'umugabo bita Ndangamira. Ndangamira wa Muyoboke, iryo zina ni irye. Iyo nka yari yaraye mu nkike kwa Rwabugiri, bari batabarutse mu gitero, ndumva neza cyaba ari ikibutembo, niho bari bavuye icyo gihe. Urumva rero nanjye iryo zina nubwo ndifite nararyitoje, ndaryumva neza, ntabwo ryoroshye, rifite imikarago 350 na. Urarivuga ukari mfiteho nk'amabango nka 200. Nibura se watunyuriraho nk'amabango yenda nka 5 cyangwa 10? Naguhaho nk'amabango nk'abiri. Nkaho rihera nyamukwerera amacumu yinde ingabo ze bongera indongozi rwa mirinde ya Semabuka imfizi ingana intamati inzovu ibana na Nyamigogo murinini niyaziga imigabo rugina na rugomwa zigombaho rugumye ubwiza zabwikwije ku mubiri zirasa n'inyarubuga rwose n'iz'umwami wambitse ingoma zanye n'isonga z'irubengera yawe usanzwe z'ibigwi by'inkuba nkundi yitabana impuruza ukamenya impunga ari izitegeka zirimo iyindi kabindira ikirwa ikenyereye imbugu mu Rwanda rero niyo yamenyereje inkubira uburyo yahize mu ikubitiro yivuga inkiko z'ibihogo zirimo isingirizwa ahagaragara idasiganira inzira n'abaswi kabarusengo basingiza zirimo imfizi yicana ingoga ibyurutse inzovu ikiganga nyari impombo itumira mu kirere ihora ikinisha icyuma iteka igasana Kigeri cy'inyarubuga yakataje igana urugamba ukabanza ari inzaduka zo mu gicu zirimo sebuja w'intwari akaba ruhaga rw'imvutaminya agatwara amacumu yaharaze imbibi impushi bakubiriye hose amujyi utinya kuyakorakoramo ngo uburyo yakunda bwarakabi inkotanyi yarahiye amacumu ye ko atazi kuyashinguza intagara n'abahimbawe n'isaha ry'abaririmba ingangurarugo n'umutwe wihangura ikabije zizihese washarangabo ni umwami uteza inka abakoni zigasaga induga ya munani ni umwami witaba impuruzi impundaza akayiha umutuku ni umwami w'umuronko n'umuronko utamije ubwiza ni umwami w'imyari rwema rwa kuvuna n'imahanga ni umwami uzezwa iminyago n'ikamba ryesa amarebe ni umwami w'urugangazi ubwo ahinduye inka z'umuhinzi induru ntiyazivuga inyuma agituruka inkiko y'abasha asanga inkungu iryana umenya bamumurikiye inkora inkoni yahereye mu ruke n'iza ruhando rw'abagabo abyirukiye gusumba amahanga. Urakoze cyane. Aha nawe urakoze cyane mbanza rugamba. Hanyuma twumvise amahamba, amazina y'inka, ariko hari n'ibindi abantu batakunze kubasha gutandukanya n'amazina y'inka, ari byo ibyivugo by'imyato. Urumva ibyivugo buriya amahamba n'amazina y'inka nabyo burya biratandukanye, ariko ibyivugo n'amazina y'inka bijya gusa, bijyana umujyi umwe, kuko inka barazirwanishaga bagafata iz'ibihogo n'iz'amagaju bakarema amarwanire yazo. Ni ukuvuga ngo rero bisa nkaho ari nk'intambara, hakavamo rero gutsinda, niho bitandukaniye. Ariko ku byivugo nko mu Kirundi amazina y'inka twebwe tuyita ibyivugo, mu Kirundi niho bayita amazina y'inka, twe tuyita ibyivugo. Nk'ubaye nk'urugero nk'ubwo nyihamagaye barayihamagaye n'inzira kurutwa igatwara intare ingwe ruhari rw'inkunda rugamba imboneza myambi ya ruhinyuza ngenda impambi ikaba inkunzi y'amahoro abimuhoro na muganza bakayihongera amariza. Urumva ko barayihamagaye ariko bayihamagaye mu buryo bw'intambara. N'inzira kurutwa igatwara intare ingwe ruhari rw'inkunda rugamba imboneza myambi ya ruhinyuza ngenda impambi ikaba inkunzi y'amahoro. Urumva uburyo igenda. Kwivuga rero urumva birajyanye. Ndi rutarangwa mu bigega ndi ingeri y'ingenzi rudahaniye hazikukiye amatarama ntabwo nkuririza inkuru ndi inkura mu rugi n'izinkerera mu cyamo ntabwo nziho icyuho. Urumva ko bijya kugira ibisaniro cyane. Hanyuma mu bijyanye rero n'ibyivugo by'imyato, se nawe waba ufite ikivugo cyawe? Ikivugo cyanjye ndakigira ariko ntabwo kirambuye cyane. Ariko burya nta mugabo utagira ikivugo. Niyo mpamvu hambere ye nabyirutse iwacu bahingisha. Turi abana rero kugira ngo badusomye kuri izo ntango babaga bateruye mu buhinge, byagusabaga ko nawe ufite ikivugo ugomba kwivuga. Niyo mpamvu rero icyo gihe yewe utwo twivugo tw'abana nyine tw'iningwa, ariko ubu ndagerageza nkaramburaho gakeya. Kora mu mihogo twumve. Ndirukariza ku mubiri rwa nkubito ya rugina rugenzi rw'inkubaha indi mitwate nkati kuri ngabo nkitwaza kiganga mbaba nyamubangura amakindi icumurizi kwenderanya induru yavuze nkirikura mu baheje mbonye ko ridasumbwa n'imisakuri sibo izikabungo nkazigenda imbere. Burya mbimburira barasa n'ababate ntibyabatera umujinya iyo batangira kuri gahurire bari baheze mu rukubo rukura musanganiza umurwano bene mutigita bamuhungaho. Imihana yabo ndayihinda ingerero nzihinga nta giciro rwambika ngo gishingiro ry'intwari n'imana bigaruka. Yego mu rwabo amahoro. Byavuzwe kuva kera, byavuzwe kenshi cyane.